Hari Imana ijya yumva gusenga, hari Imana yumva bayisaba. Iyo Mana kuko yumva gusenga, iyo ihamagaye bitinda kwitaba. Hari Imana ijya yumva gusenga, hari Imana yumva bayisaba. Iyo Mana kuko yumva gusenga, iyo ihamagaye bitinda kwitaba. Yumva gusenga Imana, yumva gusenga abayisaba. Tuyihamagare iyo Mana yumva gusenga, tuyihamagare iyo Mana yumva gusenga. Yumva gusenga Imana, yumva gusenga abayisaba. Tuyihamagare iyo Mana yumva gusenga, tuyihamagare iyo Mana yumva gusenga. Haleluya, amen. Kadusome ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Ndacyitwa Batista Bikora Imana, niyo mazina yanjye. Ndi umugabo, mfite umugore n'abana bane. Ndashima Imana no kubera Imana. Haleluya! Uwacu ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza. Imana itwereke ikimenyetso cy'ibyiza. Luka igice cya mbere, Luka igice cya mbere ku murongo wa 37. Imana ishimwe mu izina rya Yesu. Luka igice cya mbere umurongo wa 37, haranditse ngo: kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere, niryo ryonyine. Kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Anuwimazoletre prefawi welatonama ilo izakingole. Uwatatubwiye ngo Imana itwereke ikimenyetso cy'ibyiza, hanyuma nimara kutwereka ikimenyetso cy'ibyiza ishyigikira ijambo ryayo, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Nimba Imana yaravuganye nawe, nowe prestaforia no kubikora izabikora. Haleluya! Nimba yaravuze ko izakugira neza, izabikora. Amen. Hari abavuze mbere y'uko Imana ivuga, hari abaroze mbere y'uko Imana ikurogora. Niyo siprevosi mikami winasonawema. Mana mfasha. Haleluya! Imana iravuze kuko ari nta jambo, nta jambo Imana yacu ivuga ngo rihere. Haleluya! Nshaka baravuze ngo uriya mwana se ashaka 24, nyina ashatse 24. Imana yangiriye neza. Haleluya! Aravuga ngo uriya ntateze kuzabyara, tumuhaye amezi aya. Amen. None ejo bundi nzuzuza imyaka 9 nubatse. Haleluya! Imana yacu ishobora byose. Abavuze ngo sinzabyara, Imana yamaye n'impanga. Imana yacu ishobora byose, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Niryo tujye gusengeramo. Iminota yarangiye. Zamura kwizera kwawe, zamura kwizera, wumve ko Imana yavuganye nawe, ibyo yavuze izabisohoza. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Mumwikirize. Yigeze ibwira Saduraka na Meshaka na Abedenego ubwo bari beyeje ryatanura ngo twebwe tuzi neza yuko twavuye iriya, ariko tuzi neza ko iyi Mana twakurikiye ntako itadukiza, ntako itatugaburira, ntaho twadepofesima, ntabwo duteze. Haleluya! Komera, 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 shikama. Iyo yavuganye nawe. yawe irinda ijambo ryayo ikarisohoza, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Amen. Nimba yavuze ko uzubaka urugo, uzarwubaka. Haleluya. Dufite byinshi byo kuvuga. Dushima Imana yabera ishobora byose. Nanjye ndi uwo Imana yubakiye urugo, mfite amafaranga 1800 y'amanyarwanda. 1800 y'amaki? Y'amanyarwanda. Inkorera ubukwe. We uzi kurinda Mana we, Mana we. Amina, haleluya. Dusenga Imana mu izina rya Yesu. Muhaguruke dusenga Imana. Murakwizera mu izina rya Yesu. Imana irinda ijambo yavuze, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo risohore. Ntabwo Imana yagucyura itarasoza ibyo yavuganye nawe. Kabisa. Kuko yirahiye ko ntabwo ari injajwa, ntabwo ivoya depo, ntabwo ivuga ibinyoma. Irinda ijambo ryayo, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo irisohoze. Wowe hagarara ku cyo Imana yavuganye nawe, kuko ndi umugwaneza kandi nita kuri mwe. Imana itwitaho. Haleluya. Imana itwitaho. Nowimeza be toladresha ve pestafon miyadi oni hose. Imana ihimbazwe. Yesu we pa, icyo Imana yanditse iracyanditse sibirata, kandi icyo yavugaye nawe bizagisohoza. Haleluya. Eniyo prevosti birima. Imana itanze abana muri aya materaniro. Imana itanze abana muri aya materaniro. Wowe wari ufite ikibazo cy'urubyaro, akira kubyara mu izina rya Yesu. Meya zeriyote tuwaile pesta seven king mia ameola sedo pesta fer tueliamo alaves sobretia kuwama many of us will dry love. Amen. Turasenze kuko ari na jambo Imana ivuga ngo rihere. Iyo zi trove pesta form beya drame anyhow niyakonse pela forme. Imana igukuye ku buretwa bwa Farawo. Aya masuya ntabwo numva. Mana Jehova kera, abashumba batamba, abahanuzi, iyi Mana yacu ntayigayitse, iyi Mana nziza, iyi Mana itureba, iyi Mana iz'abakobwa, iyi Mana iz'ababyeyi, iyi Mana iz'abagabo. Amina, haleluya. Mana ishimwe mu izina rya Yesu. Murakoze cyane. Yesu abahe umugisha. Tuyikomere amashyi. Aya mashyi n'imana y'Imana tuyakoze kavuga ngo ntitubeho. Iyi Mana tuyakomere.